voce tv rwanda nk'ibisanzwe nk'uko mubizi duhora tubaha amakuru agezweho ari kuvugwa muri iki gihugu cy'u rwanda ndetse n'ari kuvugwa hanze y'u rwanda cyane cyane u rwanda kongo urundi tanzania ndetse n'ahandi ku isi hose tuha amakuru agezweho ari kuvugwa reka ngo wowe utarakoze sabusikarayibu urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikarayibu uri kandi ho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere ni nkuru tubazaniye ituruka mu karere ka kayonza ni inkuru ibabaje cyane aho umugore rwose asaba ubutabera ku mugabo we akubiswe ibipfunsi cyangwa se ingume agahita yitaba imana ni nkuru ikomeje kugarukwaho na benshi babaje cyane aho uwitwa twishimiye kirisiti wo mu murenge wa kabarondo akarere ka kayonza asaba ko yahabwa ubutabera bw'umugabo we witwa mugabe Gilbert w'imyaka mirongo itatu n'ibiri wishwe mu buryo bw'amayobera uyu mugabo uyu mugore w'imyaka mirongo itatu usanzwe utuye mu kagari ka cyabajwa umudugudu wa rutagara akavuga ko umugabo we witwa Mugabe beri ku makumyabiri ukuboza wa bibiri na makumyabiri na gatatu yakubiswe n'abagizi ba nabi mu buryo yita ko budasobanutse bikaza kumuviramo urupfu uhamya yahaye umuseke dukeshe inkuru avuga ko umugabo we kuri iyo tariki yagiye mu busabane bw'ahitwa nyagasambu atashye ahitira ku mugabo witwa damo babanza gukina igisoro umugore we nyakubonye akwigendera ko bari gukina igisoro haje abantu barimo umugabo w'umusivire n'undi w'umupolisi bakaza kumutwarira telefoni twishimire Christine yagize ati umugabo witwa damuru abura telefoni umugabo wanjye aramutiza ngo hakihira uhamagare umenye telefoni yawe ahantu yaba iherereye barahamagara baramubwira ngo mudusange ku matente cyangwa se amahema kw'amabure cyangwa se impabure tubahe telefoni yanyu uyu mugore avuga ko bageze aho bababwiye abageze aho bababwiye bakabaha telefoni ariko bagasigarana simukadi uyu mubyeyi avuga ko ibyo byakuruye gutumvikana bituma umugabo we akubitwa igipfunsi mu musaya avuga ko umugabo witwa izerere rusine adamu wari waje gusura uwo ari we ukekwaho kuba yarakubise umugabo we bikamuviramo urwo rupfu ati simukadi ni zo zateje imvururu uwo musore w'umusivire agiye gukubita damuru umugabo wanjye aravuga ngo have utica umuntu uwo muntu aba ari we ahindukira akubita umugabo wanjye ngo ume mu musaya umugabo wanjye araza bisanzwe ariko ageze mu rugo ibintu bihita bikara yabwiye uyu mugore we ati ntibimbayeho bibaze damascene cyangwa se uwo bari bajyanye kureba iyo telefoni yari yibwe uyu mubyeyi avuga ko yajyanye umugabo we kumuvuza ku bitaro bya rwinkwavu bakamubwira ko ingume yakubiswe yamuteye kuviramo imbere amaraso akaba menshi cyane agasunika ubwonko bukava mu mwanya wabwo bahise bamuha urwandiko rwo kujya kwivuriza kuri kigali sehashika ariko kwa makumyabiri na gatatu kuboza bibiri na makumyabiri na gatatu biranga aza kwitaba imana iyo ko rwose bibabaje cyane reka kandi voice TV ihanganishije uyu muryango wabuze umugabo kandi uyu mugabo yongere agire uruhu ridashira reka tuguhe ikaze no mu yandi makuru Voice TV rwanda icyo usabwa wowe ni ugukora sabusikarayibe bazaniye inkuru babaje yabereye mu ntara y'amajyepfo muri kamonyi impanuka ikomeye cyane yaguyemo abantu batandatu ni inkuru ibabaje cyane ivuga ko impanuka y'imodoka eshatu zagonganye yapfiriye abantu batandatu bagera kuri batanu abagera kuri batanu babasha kuyirukuka umuvugizi wa polisi sp rutikanga bonifasi ntabwo iyo umuseke dukesha inkuru nkuru ko impanuka yabaye ahagana saa tanu z'ijoro kuri uyu wa gatanu tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza bibiri na makumyabiri na gatatu ahitwa kurenzi ho mu murenge wa runda mu karere ka kamonyi esipi rutikanga avuga ko yo mpanuka yatewe n'imodoka ebyiri zo mu bwoko bwa fuso zerekezaga mu mujyi wa kigali zikoreye amabuye n'imbaho zari zivanye mu ntara y'amajyepfo umuvugizi wa polisi avuga ko yari itwaye amabuye yagonze yari imbere yayo ita ita umurongo ihindura icyerekezo ati ikimara kugonga yari iyo imbere yayo yahise ihindukira yitambika zari zivuye i kigali zerekeza mu majyepfo igonga imodoka ntoya yo mu bwoko bwa toyota yari itwaye abantu barindwi utikanga yavuze ko muri abo bantu barindwi hapfuyemo abantu batanu harukukamo babiri gusa Utikanga avuga ko muri abo batanu yongereyemo kigingi wari mu modoka ya fuso nawe ahita yitaba imana bose abahitanwe n'impanuka baba abantu batandatu bose yavuze ko izo modoka zari zikoreye amabuye imbaho zari zifite ibiro byinshi ati abarokotse bagera kuri bane bagera kuri bane abakomeretse ariko bidakabije kuko bashobora gukira abashoferi b'izo modoka ni bazima yavuze ko iyo modoka ntoya yo mu bwoko bwa toyota yaguyemo abantu bari bavuye ku kazi i kigali bashaka kwerekeza mu ntara y'amajyepfo aho baganaga kuko ntabwo ari imodoka rusange isanzwe itwara abagenzi mutikanga yihanganishije imiryango yababuriye babo muri iyo mpanuka yasabye abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko agenga umuhanda no gusiga intera hagati y'ikinyabiziga ndetse n'ikindi yavuze ko mu minsi mikuru abaturage batagomba kwirara ngo bishimishe barenze urugero bituma bashobora gushira ubuzima bwabo ndetse n'ubwabo batwaye mu kaga rutikanga yavuze ko iyo ubuzima bwa mugenzi wawe buhungabanye cyangwa bukahaburira nta mutekano usigaye ushobora ashobora kugira uyu muyobozi avuga ko mu rukerera rwo kuri uyu wa gatandatu tariki ya mirongo itatu kuzana na makumyabiri na gatatu muri uyu muhanda werekeza majyepfo ahitwa mukibuza mu murenge wa gacurabwenge habereye indi mpanuka yakomerekeyemo abagenzi yangiza na kamera yo ku muhanda urumva ko rwose bibabaje cyane vstv rwanda yongeye kwifuriza iruko ridashira abanyarwanda baburiye ubuzima muri iyi mpanuka no kwihanganisha imiryango yabo